Abanza abeho neza, nta soni. Ushaka amazi yagiye. Sha, abakozi bavuga akajwi keza. Uriyogeza mu myanda, uriyogeza mu ki? Ubusa uravoma n'imisatsi ingana gutya, wafunze gutya mugenzi. Ubu ngubu uravoma ayahe maso yanyera? Abasore bari kugenda bazira barembuza indimi n'amaso. Sha, nzayibara mbubonye unkoreye neza, nzaguhemba nabirenze. Umva sha, mvomera aho ngaho. Nawe ugize ibise n'ibi. Wandike jerekani. Oya, oya, oya! Nkeneye ko mumvomera. Wowe uri iki? Urusaku rukeya, mumvomere. Reka nkuvome, zara nkuvome. Ubwo uzi uwo ugiye kuvomera uwo ari? Uri iki ku buryo utatuma Umusore. Ntayo uvoma. Ase. Ntayo uvoma. Ako si urusaku rukeya. Kanotera. Have, have, have. Hasi wowe. Ntabwo ari buvome we. We Ushobora twangiye. guteza akavuyo gake bakamvomera. Ndamuvomera nanjye akarabe, nindahirana namutwaza maze nzarebe. Tuzongera guhura sha. Tegane. Haze. Tuzarebe sha. Nashaka kugenda gute? Fata niyo nkoni. Ariko ukunda gukubitira. Izajya ibanshobora. Ukunda gukubitanya akabwana mu nzira. Yagiye saa 1 za mu gitondo, ni saa 12. Kamurebe sha. Nyuma rero n'umukobwa arimo arankorera akazi uko abyumva. Twicare twiruhukira. Si cya gisozi tuzamutse ha? Icyiciro kiranyishe pe. Cya gisozi tuzamutse. Nari narushye rwose. Ariko ubonye ukuntu bakomerekeye do. Byanze bikunze. Nzabavuna amaguru barabakinga. Mabuja. Nagenda nakazi. Ibyo areba ari akazi ke ko Ni akazi, ariko jya amenya ko nawe nubwo yagukoresha, jya amenya ko nawe ukeneye abagabo. None nzareba n'abahajya. Ese muti, amazi nagutumye ni aya ngaya? Niyo mabuja wawe. Njye nagutumye amazi. Mazi singa. Iki kintu cyo mwicanye mwanjyagera izi mbwa, namutumye amazi none mwazanye ubugoryi aha ngaha. Sha, ndemera. Reka rero nkubwire, uriya mukobwa we, ni njye naguhaye akazi. Uwo mugabo mwirukankanye ntazaguhemba. Ndabona ari imbobo wicara mu muhanda. Ntungarukiye mu rugo, mukomeze buzaba hehe ko nagukuye mu muhanda nta hantu ufite ho kubasha?